Urwandiko rwandikiwe Abaheburayo. Igice cya mbere. Icyubahiro Yesu arusha abamarayika. Kera Imana yavuganiye na basogokuruza mu kanwa k'abahanuzi mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi. Naho muri iyi minsi y'imperuka yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wayo, we yashyiriyeho kuba umuraga wa byose, ari we yaremesheje isi. Uwo kuko ari ukurabagirana k'ubwiza bwayo n'ishusho ya kamere yayo, kandi akaba ari uramiza byose ijambo ry'imbaraga ze. Amaze kweza no gukuraho ibyaha byacu, yicara iburyo bwikomeye cyane yo mu ijuru. Amaze kurushaho marayika icyubahiro nk'uko n'izina yarazwe riruta yabo. Mbese ninde wo mu bamarayika Imana yigeze kubwira iti, uri umwana wanjye uyu munsi ndakubyaye, cyangwa ngo ivuge iti, nzaba se nawe azaba umwana wanjye? Kandi ubwo izongera kuzana imfura yayo mu isi, izavuga iti, abamarayika b'Imana bose bamuramye. Ibyo abamarayika yarabivuze iti, hindura abamarayika bayo imiyaga, n'abagaragu bayo bahindura ibirimi iby'umuriro. Ariko iby'umwana wayo byo yarabyeruye iti, intebe yawe Mana ni iy'iteka ryose, inkoni y'ubugabe bwawe ni inkoni yo gukiranuka. Kuko wakunze gukiranuka ukanga ubugome, nicyo cyatumye Imana ari yo Mana yawe igusiga amavuta yo kwishima, ikakurutisha bagenzi bawe. Yongera kuvuga iby'umwana wayo iti, Uwiteka, mbere na mbere, ni wowe washyizeho urufatiro rw'isi, n'ijuru naryo ni umurimo w'intoki zawe. Ibyo bizashiraho, ariko wowe uzahoraho. Ibyo byose bizasaza nk'umwenda, kandi uzabizinga nk'umwitero, bihindurwa ukundi. Ariko woweho uri uko wahoze, imyaka y'ubugingo bwawe ntizagira iherezo. Ariko ninde wo mu bamarayika yigeze kubwira iti, icara iburyo bwanjye ugeze aho nzashyira abanzi bawe munsi y'ibirenge byawe? Mbese abamarayika bose si imyuka iyikorera itumwa gukora umurimo wo gufasha abazaragwa agakiza? Igice cya kabiri. Kutirengagiza kwita ku gakiza gakomeye. Nicyo gituma dukwiriye kurushaho kugira umwete wo kwita ku byo twumvise, kugira ngo tudatembaganwa tukabivamo. Mbese ubwo ijambo ryavugiye mu kanwa k'abamarayika ryakomeye, kandi n'ibicumuro byose no kutumvira bikiturwa ingaruka ibikwiriye, twebweho tuzarokoka dute nitwirengagiza agakiza gakomeye gatyo? Kabanje kuvugwa n'Umwami wacu, natwe tukagahamirizwa n'abamwumvise. Imana ifatanyije nabo guhamya, ihamisha ibimenyetso n'ibitangaza n'imirimo ikomeye y'uburyo bwinshi, n'imana z'umwuka wera zagabwe nk'uko yabishatse. Icyubahiro Imana yahaye abantu kurusha abamarayika. Abamarayika si bo Imana yahaye gutwara isi zabaho iyo tuvuga, ahubwo hariho aho umuntu yigeze guhamya ati, umuntu ni iki kumwibuka, cyangwa umwana w'umuntu kumwitaho? Wamuremye mucishije bugufi, aba hasi y'abamarayika ho hato. Wamwambitse ubwiza n'icyubahiro nk'ikamba. Wamuhaye gutegeka imirimo y'intoki zawe. Umuha gutwara ibintu byose ubishyira munsi y'ibirenge bye. Ubwo Imana yamuhaye gutwara ibintu byose, ntacyo yasize itakimuhayeho urutabi. Nyamara kugeza ubu ntiturabona ibintu byose bitwarwa nawe, ahubwo tubona Yesu wacishijwe bugufi akaba hasi y'abamarayika ho hato. Tubona ko ari we wambitswe ubwiza n'icyubahiro nk'ikamba kubw'umubabaro w'urupfu yapfuye, kugira ngo kubw'ubuntu bw'Imana asogongere abantu bose urupfu. Kuko byari bikwiriye ko Imana byose byaremewe ikabibeshaho iyobora abana benshi mu bwiza, itunganishije rwose umugabo w'agakiza kabo kubabazwa. Kuko uweza n'abezwa bose bakomotse kuri imwe, nicyo gituma adakorwa n'isoni zo kubita bene se ati, nzabwira bene data izina ryawe, uririmbire ishimwe hagati y'iteraniro. Kandi ati, nzaba ariyo niringiye. Kandi ati, dore ndi hano njyewe n'abana Imana yampaye. Nuko rero nk'uko abana bahuje umubiri n'amaraso, niko nawe ubwe yahuje ibyo nabo, kugira ngo urupfu rwe ruhinduze ubusa ufite ubutware bw'urupfu ari we Satani. Abona uko abatura bahoze mu bubata bwo gutinya urupfu mu kubaho kwabo kose. Kandi rero tuzi yuko atari abamarayika yatabaye, keretse urubyaro rwa Aburahamu. Nicyo cyatumye yari akwiriye gushushanywa na bene se kuri byose, ngo abe umutambyi mukuru w'imbabazi kandi ukiranuka mu by'Imana, abe n'impongano y'ibyaha by'abantu. Kuko ubwo yababajwe no kugeragezwa ubwe, abasha no gutabara abageragezwa bose. Igice cya gatatu. Uko Kristo aruta Mose. Imbuzi zo kutumvira no kutizera. Nicyo gituma bene data bera, mwega bafatanije guhamagarwa kuva mu ijuru, mukwiriye gutekereza Yesu ari we ntumwa n'umutambyi mukuru w'ibyo twizera tukabyatura. Ukiranukira yamutoranije nk'uko Mose yakiranukaga mu nzu yayo hose, kuko Yesu yatekerejwe ko akwiriye guhabwa icyubahiro kiruta icya Mose, nk'uko icyubahiro cy'umwubatsi kiruta icy'inzu, kuko amazu yose agira uyubaka, ariko Imana niyo yubatse ibintu byose. Kandi koko Mose yakiranukaga mu nzu yayo hose nk'umugaragu, kugira ngo abe umugabo wo guhamya ibyajyaga kuvugwa hanyuma. Ariko Kristo akiranuka nk'umwana utwara inzu yayo,
Iyo nzu yayo nitwe, niba dukomeza rwose ubushize bw'amanga n'ibyiringiro twiratana, ngo bikomere kugeza ku mperuka. Nuko rero nk'uko Umwuka Wera avuga ati, uyu munsi nimwumva ijwi ryayo, nimwinangira imitima. Nk'uko mwayinangiye mu gihe cyo kurakaza, ku munsi wo kugerageza mu butayu. Aho ba sekuruza banyu bangerageje banata, bakabona imirimo yanjye imyaka 40. Nicyo cyatumye ngirira umujinya w'icyo gihe, nkavuga nti, imitima yabo ihora iyoba, kandi niba ari akamenya inzira yanjye. Nuko ndahirana umujinya wanjye nti, ntibazinjira mu buturo bwanjye. Nuko bene data, mwirinde hatagira uwo muri mwe ugira umutima mu butizera, umutera kwimura Imana ihoraho, ahubwo muhugurane iminsi yose bikitwa uyu munsi. Hatagira uwo muri mwe unangirwa umutima n'ibihendo by'ibyaha, kuko twahindutse abafatanije Kristo niba dukomeza rwose ibyiringiro byacu twatangiranye, ngo bikomere kugeza ku mperuka. Nk'uko bivugwa ngo, uyu munsi nimwumva ijwi ryayo, nimwinangira imitima, nk'uko mwayinangiye mu gihe cyo kurakaza. Mbese nibande bumvise bakayirakaza? Si abavuye muri Egiputa bose bashorewe na Mose? Kandi nibande yagiriraga umujinya imyaka 40? Si abacumuye bakagwa, intumbi zabo zigahera mu butayu? Nibande yarahiriye ko batazinjira mu buruhukiro bwayo? Si abatayumviye? Kandi tubona ko batashoboye kwinjiramo kuko batizeye. Igice cya kane. Uburuhukiro Imana yageneye abayizera. Nuko rero, ubwo isezerano ryo kwinjira mu buruhukiro bwayo rikiriho, dutinye kugira ngo ahari hatagira uwo muri mwe wasa nk'ahatarishyikira. Nk'uko natwe twabwiye ubutumwa bwiza nka ba bandi, nyamara ijambo bumvise ntiryabagirira umumaro kuko abaryumvise bataryakiranye umutima wizera. Naho twebwe ubwo twizeye twinjira muri ubwo buruhukiro. Ubwo yavuze iti, narahiranye umujinya wanjye nti, ntibazinjira mu buruhukiro bwanjye. Aribwo Imana yaruhutse irangije imirimo yayo imaze kurema isi. Kuko hariho aho yavuze iby'umunsi wa karindwi iti, Imana yaruhutse imirimo yayo yose ku munsi wa karindwi. Kandi nanone ngo, ntibazinjira mu buruhukiro bwanjye. Nuko rero, ubwo bisigariye bamwe kubwinjiramo, ba bandi ba kera bumvise ubutumwa bwiza bakaba barabujijwe kubwinjiramo no kutumvira, Imana yongera gutoranya uyu munsi. Ari wo uyu munsi ivugira mu kanwa ka Dawidi n'ubwo hashize igihe kirekire cyane, ya magambo yamaze kuvugwa haruguru ngo, uyu munsi nimwumva ijwi ryayo, nimwinangira imitima. Iyo Yosuwa baruhura, Imana ntiyajyaga kuvuga hanyuma iby'undi munsi. Nuko rero, ku bw'ibyo haracyariho uburuhukiro bw'isabato bukwiriye abantu b'Imana, kuko uwinjiye mu buruhukiro bwayo naba aruhutse imirimo ye nk'uko Imana yaruhutse iyayo. Nuko tugira umwete wo kwinjira muri ubwo buruhukiro, kugira ngo hatagira umuntu ugwa akurikije icyitegererezo cya babandi cyo kutumvira. Kuko ijambo ry'Imana ari rizima, rifite imbaraga kandi rikagira ubugi buruta ubw'inkota zose, rigahinguranya ndetse kugeza ubwo rigabanya ubugingo n'umwuka, rikagabanya ingingo n'umusokoro, kandi rikabangukira kugenzura iby'umutima wibwira ukagambirira. Nta cyaremwe kitagaragara imbere yayo, ahubwo byose bitwikuruwe nk'ibyambaye ubusa mu maso y'izatubaza ibyo twakoze. Kristo ni umutambyi mukuru uruta abatambyi bakuru mu isezerano rya kera. Nuko ubwo dufite umutambyi mukuru ukomeye wagiye mu ijuru, ari we Yesu umwana w'Imana, dukomeze ibyo twizera tukabyatura. Kuko tudafite umutambyi mukuru utabasha kubabarana natwe mu ntege nke zacu, ahubwo yageragejwe uburyo bwose nkatwe, keretse yuko atigeze akora icyaha. Nuko rero, twegere intebe y'ubuntu tudatinya, kugira ngo tubabarirwe tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye. Igice cya gatanu. Umutambyi mukuru wese yatoranijwe mu bantu ashyirwa gukora ibyerekeye Imana kubw'abantu kugira ngo ature amaturo, atambe n'ibitambo by'ibyaha, kandi abasha kwihanganira abatagira ubwenge n'abayobye, kuko nawagoswe n'intege nke. Ndetse nicyo gituma akwiriye no kwitambirira ibyaha bye nk'uko abitambira abandi. Ntawiha icyo cyubahiro, ahubwo ahamagarwa n'Imana nk'uko Aroni yahamagawe. Niko na Kristo atihimbarishije kwigira umutambyi mukuru, ahubwo yabihawe n'iyamubwiye iti, uri umwana wanjye, uyu munsi ndakubyaye. Kandi nk'uko yavuze ahandi iti, uri umutambyi iteka ryose, mu buryo bwa Melikisedeki. Yesu akiri mu mubiri, amaze kwinginga no gusaba cyane, yabashije kumukiza urupfu ataka cyane arira, yumviswe kubwo kubaha kwe. Nyamara nubwo ari umwana w'Imana, yigishijwe kumvira kubw'imibabaro yihanganiye, kandi amaze gutunganywa rwose, abera abamwumvira bose umuhesha w'agakiza kadashira. Imana ubwayo imwise umutambyi mukuru mu buryo bwa Melikisedeki. Tumufiteho byinshi byo kuvugwa kandi biruhije gusobanurwa, kuko mwabaye ibihuri.
Dore musigaye mukwiriye kongera kwigishwa namwe iby'ishingiro rya mbere ry'ibyavuzwe n'Imana, kandi mwahindutse abakwiriye kuramizwa amata aho kugaburirwa ibyo kurya bikomeye. Kuko unywa amata aba ataraca akenge kubw'ijambo ryo gukiranuka kuko akiri uruhinja. Ariko ibyo kurya bikomeye ni iby'abakuru bafite ubwenge kandi bamenyereye gutandukanya ikibi n'icyiza. Igice cya gatandatu. Abaheburayo bihanangirizwa gukuza amajyambere. Nicyo gituma dukwiriye kuba turetse guhora mu bya mbere bya Kristo, tukigira imbere ngo tugere aho dutunganirizwa rwose. Twe kongera gushyiraho urufatiro ubwa kabiri, ari rwo kwihana imirimo ipfuye no kwizera Imana, cyangwa ngo twongere kubigisha ibyo kubatizwa no kurambikwaho ibiganza no kuzuka kw'abapfuye n'iby'urubanza rw'iteka. Icyakora Imana nibikunda tuzabikora, kuko bidashoboka ko bamaze kuvirwa n'umucyo bagasogongera Imana iva mu ijuru, bakagabana ku Mwuka Wera, bagasogongera ijambo ryiza ry'Imana n'imbaraga z'igihe kizaza, maze bakagwa bakavamo. Ntibishoboka kongera kubahindura abashya ngo bihane, kuko babongeye kwibambira umwana w'Imana, bakamukoreza isoni ku mugaragaro. Kuko dore y'ubutaka bwanyoye imvura yabuguyeho kenshi bukameramo imyaka igirira akamaro abuhingirwa, uhabwa n'Imana umugisha. Ariko niba bumeramo amahwa n'ibitovu, buba buhindutse bugeze hafi yo kuvumwa, kandi amaherezo yabwo ni ugutwikwa. Ariko bakundwa, nubwo tuvuze dutyo, twiringiye tudashidikanya yuko ibyanyu birusha ibyo kuba byiza n'uko bizazana agakiza. Kuko Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo yanyu n'urukundo mwerekanye ko mukunze izina ryayo, kuko mwakoreraga bera nanone mukaba mukibakorera. Ariko rero turifuza cyane ko umuntu wese wo muri mwe yerekana uwo mwete wo kurinda ibyiringiro byuzuye kugeza ku mperuka, kugira ngo mutaba abanebwe, ahubwo mugere ikirenge mu cy'abaragwa amasezerano babiheshejwe no kwizera no kwihangana. Ubwo Imana yasezeraniraga Aburahamu kuko ari ntawe yajyaga kurahira uyiruta ubwayo, nicyo cyatumye yirahira ubwayo iti, ni ukuri no guha umugisha nzaguha umugisha, kandi no kugwiza nzakugwiza. Uko niko byabaye, kuko Aburahamu amaze kwihangana yahaye ibyo yasezeranijwe. Abantu barahira ubaruta, no mu mpaka zabo zose indahiro niyo izirangiza, kuko ibikomeje amagambo. Nicyo cyatumye Imana ishatse kurushaho kugaragariza abaragwa ibyasezeranijwe ko imigambi yayo idakuka, yongeraho indahiro kugira ngo ibintu bibiri bidahinduka, iby'Imana itabasha kubeshyeramo, biduheshe ihumure rikomeye twebwe abacikiye gusingira ibyiringiro byashyizwe imbere yacu. Ibyo byiringiro tubifite nk'igitsi ku mutima gikomeye kandi gishikamye, cyinjira hirya y'umwenda ukingiriza ahera cyane, aho Yesu yatwinjiriye atubanjirije, amaze guhinduka umutambyi mukuru iteka ryose mu buryo bwa Melikisedeki. Igice cya karindwi. Ubutambyi bwa Melikisedeki busura ubwa Kristo butazakuka. Melikisedeki wari umwami w'i Salemu n'umutambyi w'Imana isumba byose, wa wundi wasanganiye Aburahamu ubwo yatabarukaga avuye gutsinda abami, amuha umugisha. Ni nawe Aburahamu yahaye kimwe mu icumi cya byose. Ubwa mbere izina rye risobanurwa ngo umwami wo gukiranuka, kandi rya kabiri yitwa umwami w'i Salemu, risobanurwa ngo umwami w'amahoro. Ntagira se, ntagira nyina, ntagira basekuruza, kandi ntafite itangiriro ry'iminsi cyangwa iherezo ry'ubugingo, ahubwo ugashushanywa n'umwana w'Imana, ahora ari umutambyi iteka ryose. Nuko mutekereze namwe uburyo uwo muntu yari akomeye, byatumye ndetse Aburahamu sogokuruza mukuru amuha kimwe mu icumi cy'iminyago y'inyamibwa, kandi abana ba Lewi ari bo bahabwa ubutambyi bafite itegeko ryo gukoresha abantu kimwe mu icumi, nibo bene wabo nubwo abo bakomotse ku rukiryi rwa Aburahamu. Ariko dore wa wundi utakomotse mu muryango wabo yakoresheje Aburahamu kimwe mu icumi, kandi aho umugisha nyiri byasezeranijwe, nawe ahakana ko woroheje ahabwa umugisha n'ukomeye, kandi muri twe abantu bapfa nibo bahabwa kimwe mu icumi. Naho muri icyo gihe cyahawe uhamya ko ahoraho, ndetse byabasha kuvuga yuko Lewi uhabwa kimwe mu icumi nawe ubwo yagikoreshejwe ku bwa Aburahamu, kuko yari akiri mu rukiryi rwa sekuruza ubwo Melikisedeki yamusanganiraga. Nuko niba gutunganywa rwose kuba kwarazanywe n'ubutambyi bwa Lewi, kuko mu gihe cyabwo ariho abantu baherewe amategeko, ni iki cyatumye bigikwiriye ko undi mutambyi abonekaho mu buryo bwa Melikisedeki utavugwaho ko ari mu buryo bwa Aroni? Nuko rero ubwo ubutambyi bwahindutse, nicyo gituma n'amategeko nayo akwiriye guhinduka, kuko uwavuzweho ibyo ari uwundi muryango utigeze gukomokwaho n'uwakoze umurimo wo ku gicaniro. Kandi biragaragara rwose yuko umwami wacu yakomotse kuri Yuda, ari ntacyo Mose yavuze kuri uwo muryango cyerekeye ubutambyi. Ndetse birushaho kugaragara ubwo habonetse undi mutambyi uhwanye na Melikisedeki, utaturanirijwe ubutambyi nk'uko byategetswe n'amategeko yo mu buryo bw'abantu, ahubwo wabuheshejwe n'uko afite imbaraga z'ubugingo butagira iherezo, kuko ahamya ngo uri umutambyi iteka ryose mu buryo bwa Melikisedeki. Nuko rero itegeko rya mbere ryakuwe ku bw'intege nke zaryo n'umumaro muke,
kuko amategeko atagize icyo yatunganije rwose, ahubwo yari ibanze ry'ibyiringiro biyaruta biduhesha kwegera Imana. Kandi ubwo bitabaye ari nandahiro, dore abarewe bahawe ubutambyi ari nandahiro. Nyamara yabuhaye uwo yararahiye imubwiye iti, "Uwiteka ararahiye kandi ntazivuguruza ati, uri umutambyi iteka ryose." Nicyo cyatumye Yesu aba umwishingizi w'isezerano rirusha rya rindi kuba ryiza. Kandi babandi babaye abatambyi ni benshi kuko urupfu rubabuza guhoraho. Naho uwo kuko ahoraho iteka ryose afite ubutambyi budakuka. Nicyo gituma abasha gukiza rwose abegerezwa Imana nawe kuko ahoraho iteka ngo abasabire. Byari bikwiriye ko tugira umutambyi mukuru umeze atyo wera, utagira uburiganya, utandura, watandukanijwe n'abanyabyaha kandi washyizwe hejuru y'amajuru. Utagomba iminsi yose nk'aba batambyi bakuru bandi kubanza kwitambirira ibitambo by'ibyaha by'ubwe, hanyuma ngo abone uko abitambirira abandi, kuko ibyo yabikoze rimwe ngo biba bihagije iteka ubwo yitambaga. Amategeko ashyiraho abanyantege nke kuba ari bo baba batambyi bakuru. Naho ijambo rya yandahiro ryaje nyuma y'amategeko, rishyiraho umwana w'Imana watunganijwe rwose kugeza iteka ryose.